Urashinjwa kugambanira igihugu, urashinjwa kwica abantu, urashinjwa ubugambanyi, No be juju be that. urashinjwa yuko wabeshya abantu ngo uzajya. Ni wowe byahatari? Ininjye byatari. Mwari muri aho ariko? Twari turi aho ariko dufite ubwoba. Twari turi aho. Mbere yo kubona ako kazi, urabanza uce mu igerageza. Mu igerageza rimeze gute? Hari icyuma kigushinza ibyaha wakoze. Uri kubyumva? Ubwo nigisanga hari ibyaha wakoze, hari ibyo ushinzwa, Oya, oya da. Akazi ubwo uraba wakabuze. Hari ubwo hari icyaha ngirara. Ibitekerezo imba warabeshye biragaragara. Umva, twagiye, nta cyaha ngira, ngende intungane imbere y'Imana n'abantu. Yewe, nta cyaha ngira. Nikigushinza ko hari ibyaha ufite, Kandi ntacyo kirava he? Nibigushinza urabigenza. Icyo ngicyo kiraba cyakizwa n'abashaka akazi, kuko abashaka akazi ni benshi. Abari guharanira akazi ni benshi. Turabireba. Twagiye. Ahubwo se ako kazi barabanza ama avance ya mbere ko Ese nyikeneye? Baraguha avance ikitaragutekera ngo turebe ko hari ibyaha ufite. Njyewe tuvugana nkeneye kwishyura inzu landlord. Ubu tuvugana ubwira abo babosi yuko njyewe tuvugana nta kintu mfite cyo kurya. Ubu tuvugana ubwire muyireka nkubwire niba ari ibyo vuze kuba icya mbere kimanza utari umujura, utari umusambanyi, utikinisha, udakunda ibiryo, udakunda abakobwa, ukunda igihugu, ugenda ku kazi ndakabona, ako kazi ndakabona. Ibyo ngibyo njye ndi intungane. Icyo cyuma muvuga ni ikiya kubivuga, njye ndaburana nacyo. Ariko uraburana nacyo gute? Nakubwiye yuko nta n'umunota n'umwe, nta n'isegonda waba warabigerageje. Ibyo byose uvuze, imba utarabikoze, akazi urakabona. Ariko nikigushinze urabizira wese. Abayo n'abakobwa. Ngaho umva, umva utaranagerayo. Harya ngo ugomba kuba ukiri Kandi icyitonderwa, ugomba kuba ukiri imanzi. Itari yabikora n'umukobwa. Umva, nta n'umunsi n'umwe. Niba urabonye n'umukobwa yicaye nabi, nabwo ntako bibara. Oh, sorry, oh. Ngo waragize ute? May God. None cyangwa umaze nk'icyumweru ubikoze, ntako icyo cyuma kikubona. Oya, have. Garukiraho. Garukira wa muhungu we. None se ubwo ko numva akazi, ariko akazi karahari? Akazi ko karahari, ariko kirabura tuhageze. Ni ikiha kubivuga kimbeshyera, ndaburana nacyo. Uraburana nacyo? Ndaburana n'icyo cyuma n'icyaha kubivuga kimbeshyera. Wa muhungu we. None se nawe urabigiye mwako kazi? Nanjye? Nawe urabikagiye? Eh. None se ubwo wowe ufite amahirwe angana iki ku buryo icyo cyuma gishaka Ah. kubizi ko ari ibyaha kuri konshuka ngo hari icyuma ngo kiza kwanza kikadutestinga, ko mbizi uri umunyabyaha? Tumubwira ngo ni gute? Umubwira ngo icyuma kiraza kuntestinga ngo njyenyine kandi nzi ibyaha ukora? Ubizi neza ko hari icyaha mbonyemo ndi gukora? Nawe uri intungane? Genda, intungane yejejwe None se n'Imana. Bundi mbwira bimwe muri aho hantu basaba ni ibiki nyine kuba umuntu yujuje? Oh, sorry, oh. May God not Oh, ugomba kuba usenga, nta muntu wagiriye nabi, oh, nta mutima mubi, nta bugambanyi, nta bintu by'ubusambanyi. N'imanzi barayireba? Imanzi? Ahubwo iyo ngiyo niyo bashaka. N'umuntu kuba akiri imanzi? Umuntu wabikoze nyuma y'imyaka, oya, ni wowe byahatari? Ni njye byahatari. Mwari muri aho ariko? Twari turi aho. Wowe byahatari, urashinjwa ibi bikurikira: urashinjwa kurobya urubyiruko, urashinjwa kugambanira igihugu, urashinjwa kwica abantu, urashinjwa ubugambanyi, Sorry, oh, sorry, oh. urashinjwa yuko wabeshya abantu ngo uzajya ubaha comedy inshuro 5 ku munsi, none ukaba nta n'imwe uri kubaha, urashinjwa uburaya, urashinjwa kutitabira shoot ya Bruce Melody. Nyine ubanza abeshya. Aha ngaho ngira umbwire, uracyari intungane? Iyi, ndacyari intungane. Ariko banza ujye ubeshya. Urabeshya. Ngewe? Oya. Uracyari intungane? Nyine. Siko utavuga neza. Ndi intungane. Mwari muri aho ariko? Twari turi aho. Iwanyu bari aho? Bari aho. Rero tumaze gukusanya mwese ibyaha byanyu mushinjwa, nuko nababwira yuko akazi gatsindiwe. Nta muntu utsinda akazi, nanjye nzakikorera. You don't know.